Yes, reka twongere tubasuhuze cyane, twongere kandi tubifurize igitondo cyiza, igitondo rero cy'umugisha kuri mwese abakunzi ba Eugene Official aho mutwumva muherereye. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe rero kuri mwese mwakanze kuri subscribe ndetse mukanda no kunzogera ku buryo iyo dushizo ikiganiro cyangwa se dushizo inkuru muba mu mbere rero mu kubona amakuru akihagera. Reka nizere ko weekend yagenze neza, mwese rero dureka mbahe ikaze no muri bisanzwe muri iki kiganiro cyacu cyo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa mbere ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2025. Muri iki gitondo rero mu makuru agezweho, dore rero ngize ingingo z'ingenzi zigize amakuru tugiye kuba tubagezaho. Inkuru igezweho turi buze guhera iri breaking news nuko igisirikare cy'u Burundi FDNB cyamaze guha twirwaniho amasaha 28 kuba yamaze kuva muri Mikenke. Ayo niyo nkuru tubuze kugenda tuheraho tuyibavira imuzini muzingo. Ni nyuma rero yuko ku munsi w'ejo twabagezaho video ya Colonel Rugabo avuga rero uko ingabo z'abarundi zibagose ndetse batandukanyijweho gato cyane rwose n'umugezi, abasaba rero ko basubira inyuma ndetse bagasubira iwabo ko badateze kwabakura habe naka na gato. Nyuma rero iyo gutangaza ibyo agaragaye kuri rezo sosiyo, igisirikare cy'u Burundi FDNB bahaye amasaha 28. Iyi nkuru niyo turaza kugenda tubaheraho cyangwa se tuyagezaho tuyimanuka mu makuru mu buryo burambuye, hanyuma kandi tuze no gusimbukira hano muri za Bukavu. Turacyari muri Sud Kivu rero, mu by'ukuri tukiri Sud Kivu. Turaza kubabwira ko abantu 3 bishwe cyangwa se bapfuye hano muri uyu mujyi wa Bukavu. Turaza gusimbukira mujyi cyangwa se muri za Masisi birumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru. Tuze kubabwira ko naho imirwano ku munsi w'ejo yari yadutse cyangwa se yongeye kuba ikomeye cyane. Aha rero ni imirwano ubundi yahanganishaga M23 ndetse n'umutwe wa Wazalendo. Iyi mirwano rero ikaba yarasize mu by'ukuri umuriro watse cyangwa se agace bitabona showa n'ubundi kongeye kubamo cyangwa se habaye impinduka. Turaza kugaruka n'ubundi turikiri muri Sud Kivu. Turaza kubabwira ko ahitwa Shabunda FARDC yahakanye ko M23 ihari, hanyuma kandi tubabwire ko makuru ya gatatu yafashe akandi gace. Aha rero ntahari muri Karehe ikaba yahafashe akandi gace kari kamaze iminsi karigaro cyangwa se karabaye indiri yizi nyeshamba. Dufite amakuru menshi cyane haba hano mu by'ukuri iwacu mu Rwanda ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Wowe icyo usabwa ni ukubana natwe ukamekinga shuwa ko wakanze kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, waba utarabikora rero ukabikora kugira ngo inkuru zacu zicyagera uzaje uba mu mbere mu kubona amakuru akihagera. Turaza gusimbukira no muri Uvira, tubabwire ko mu ijoro ryakeye amasasu ari menshi cyane ndetse yumvikanagamo n'imbunda zikomeye cyane cyangwa se imbunda nini cyane. Hano byose bikaba byaberaga muri umujyi wa Uvira. Iri turika iyi mirwano cyangwa se kukurasana kukumvikana ko abasasu hano mu mujyi wa Uvira byari byatewe n'iki, byagenze bite se, byarangiye bite? Byose nibyo tugiye kugenda tubagezaho. Hanyuma rero reka tubanze ducisheho umufatanyabikorwa wacu twamamaze, duhitero tugaruka n'amakuru mu buryo burambuye. Nyaboneka ntuze gucikwa n'aya makuru kuko amakuru yacu yo muri iki gitondo ameze neza cyane, yateguwe n'itsinda rigari rero. Mu by'ukuri niyo mpamvu nkwizeza ko ari amakuru uri buze kumva adasanzwe. Reka tugaruke mu kanya gato duhita tumanuka n'amakuru mu buryo burambuye. Shuti bakuzi mudukurikirana ku muyoboro wa YouTube by'umwihariko kuri Eugene Official. Twabazirikanye muri uku kwezi kwa 10 kugira ngo dufashe mwe mwese mutugana. Twabahaye igabanyirizwa ry'10% ku burwayi runaka ugiye kwivuza cyangwa ikibazo runaka ushaka kwirinda hakiri kare. Dore ko mwese mwe mutugana murwaye abandi mushaka kwirinda kugira ngo mugire ubuzima bwiza by'umwihariko nk'intego yacu. No kuvuga ngo rero iyo promotion mwese yabagezeho ari abari muri Amerika, abari Canada, abari Australia, abari mu bihugu by'Uburayi, ibihugu bya Aziya n'ibindi bihugu biri kure ya Afrika ndetse n'abandi bari muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko Igoma. Turi muri Gare Centrale de Goma hafi na Rond-Point Sinierse, ho hakaba ari na massage. Abo mwese rero muri hanze nimero muzajya mutuboneraho nakamenyesho guteranya 250 782 99 05 7 naho abari mu Rwanda ubwo ni Gisenyi umanukiye muri Venue kwa Claver ukagera ku muhanda w'amadepo ibumoso bwawe hari etage hari niho dukorera. Naho i Kigali ni Kimironko
inyuma y'isoko ku muhanda ujya 12 naho niho dukorera. Hakurya yaho ukimanuka umuhanda hari restaurant bita Vision Restaurant, turi hakurya yaho. Naho rero abari mu Rwanda ni 0782 99 0576. Yes, reka rero amakuru yacu tuyatangirire cyangwa se duhera hano muri ijoro yaharaye yari hari ejo yaririwe muri cyumweru cyose. Hari yindi yaje yari imaze iminsi 2 kuva ku cyumweru kuwa mbere. Reka hafi kuri 50. Reka duhere kuri n'ubundi kuri Colonel Rugabo mu by'ukuri kugira ngo tubone twinjire neza hano muri Side Kivu cyangwa se imurenge. Ariko kandi mbere kwenda twinjira kuri iyi nkuru, reka ahubwo tubanze duhere hano muri za Uvira tubone twerekeza na muri za Mikenke aho twirwanaho yahawe amasaha 28. Mbere yuko twinjira kuri iyi nkuru rero ni mutwemerere tubanze tubabwire ko amakuru dukura hano muri Uvira nuko ku munsi w'ejo muri ijoro ryakeye mu by'ukuri cyangwa se ku mugoroba washize kuva ku isaha 9:30 imirwano yari imeze nabi hano muri kano gace kaza Kavimvira. Hano rero muri za Kavimvira niho haberaga imirwano. Ndagira ngo manze mbibutse ko Kavimvira nkuko mumaze kubimenyera ikaba rero ari agace cyangwa se quartier ihana imbibi n'iki gihugu cy'u Burundi cyangwa se n'ubupaka uhuza igihugu cya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Si ubwa mbere twumvisha no muri Kavimvira habera imirwano, ntabwo ari ubwa mbere gusa, ariko iyabaye kuri uyu mugoroba washizeho yari imirwano ikomeye cyane nkuko amakuru atugeraho, kuko ari imirwano yumvikanyemo n'imbunda ziremereye cyane, imbunda zikomeye zo ku rwego rwo hejuru. Nkuko amakuru abivuga ni imirwano bere hano burumvikana muri Kavimvira, muri quartier ya Kavimvira, ariko ikaba yabere mu gace bita ngo ni Rugenge. Aka gace kitwa Rugenge akaba ariko kumvikanyemo amasasu cyangwa se kaberemo imirwano karahabutaka, imirwano ikomeye cyane. Amakuru arakomeza avuga ko abaturage bo muri aka gace abenshi ngo bahise bifungiranya mu mazu. Ubwo rero izi mbunda cyangwa se impande zombi zari zitangiye kugenda zikozanyaho hagati ya FARDC ndetse na Wazalendo, nkuko rwose umuntu wacu cyangwa se umunyamakuru wacu uri muri biriya bice agenda bidutangariza. Ndetse ukurasana kwizi ngabo cyangwa se guhangana kwizi impande zombi kukaba kwasize kurasiwemo umwe mu baturage uzwi ku izina rya Kasongo. Niwe rero wahise ahasiga ubuzima kugeza muri amasaha rwose, dore ko amakuru yatugeza hagana hafi ku isaha 3 ziri gushyira saa 4. Ndetse rubwo batugezaga aya makuru nibwo uyu Kasongo byagaragaye ko yari amaze kuhagwa cyangwa se yaramaze kugwa muri ibi bitero cyangwa se muri iyi mirwano ikomeye cyane yahuzaga yashamiranyaga izi mpande zombi. Amakuru arakomeza avuga ko abaturage benshi bifungiranyije mu mazu, abandi rero biza kurangira bahunze bavuye hano muri kano gace cyangwa se hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri aka gace kaza Kavimvira berekeza mu gihugu cy'u Burundi, abariyo bahungira. Dore ko aka gace nkuko nabitangiye cyangwa se twatangiye tubibabwira, aka ari agace n'ubundi ari quartier ya Kavimvira ihana imbibi cyangwa se yegeranye neza n'igihugu cy'u Burundi, ku buryo kuhava rero batambuka bajya mu gihugu cy'u Burundi bidatwara iminota myinshi cyane. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri hahise habaho guhunga bahungira muri iki gihugu cy'u Burundi. Reka rero dukomeze n'amakuru yacu tuyakomereze hano n'ubundi kuri ya nkuru hano za Mikenke, aho igisirikare cy'u Burundi cyamaze guha twirwaneho amasaha 28 kuba yamaze kuba iva hano muri za Mikenke. Mbibutse ko Mikenke na gace izi ngabo z'abarundi zimaze iminsi ziri gukubita gatoki ku kandi zivuga ko zishaka kugira ngo zigakuremo cyangwa se zikigarura arizo zigakontorora, nyuma rero yuko bavuga ko kabizabafasha n'ubundi guhita binjira muri za Minembwe biboroheye cyane, kuko iyi Minembwe hariho ikibuga cy'indege ndetse hakaba hariho n'iyi santere nyine ya Minembwe, aho ngo bizabafasha kuzajya bageza ibikoresho hano muri Kivu y'Amajyaruguru, babigeza rero hano mu by'ukuri babivana mu gihugu cy'u Burundi babigeza hano muri Kivu y'Amajyepfo. Birumvikana rero mu by'ukuri ibikoresho bizajya biborohera cyane kuba babivana za Merikiro ndadaye kuri iki kibuga cy'indege babigeza rero hano muri za Side Kivu, aha rero ku mirongo y'urugamba bahanganiye ni imitwe yitwaje intwaro irimo ndetse yewe n'uyu mutwe wa
cyiza twirwaneho tutibagiwe na M23. Reka twinjiremo muri uburyo tubanze twumve Koloneli Rugabo ibyo rero yabanje kuvuga mbere yuko bahabwa amasaha 24 yo kuba bavuye muri aka gace ka Mikenge iri hano mu kirere cya Minembwe. Ibi byose ni ibintu bikomezwa bigaragaza terorisme leta ya Kinshasa ifatikanyije n'abariya bose bafatikanyije mu Burundi, FARDC n'abazalendo bakomeje kuzana iterabwoba mu baturage. Ibyo ngibyo nizo bihaba kandi bazi yuko ku rugamba rwo hasi bamaze gutsindwa, ariko iyo bamaze gutsindwa bagomba kuzana ibyo bitero by'iterabwoba, indege zimwe zigaragara n'izindi zitagaragara. Ntekereza ko uyu mugabo aya magambo cyangwa se ibi yatangaje ko ngo hasi ku butaka bamaze gutsindwa, ntekereza ko ari byo byasembuye cyane izi ngabo z'abarundi bigatuma zivuga ziti noneho sasa tuguha amasaha 24 yo kuba uvuye muri za Mikenge, bitaba ibyo tukongera tukaza hasi ku butaka tukabanza tukigaragura tukareba. Gusa nubwo ibi abitangaza umwe rero uyu mukoloneli n'ubundi arakomeza avuga ko niyo byaba bimeze bite bagomba kurwana mpaka bakagera kuwa nyuma bakirwana, ibyo gusubira inyuma mu by'ukuri ibyo ngo nta birimo. Reka dukomeze wenda inkuru cyangwa se tumwumve uko akomeza kugenda abivuga. Izi fotora ndetse n'izirasa izo ntizi kiva muri Minembwe, turi mu ntambara imeze nk'iya Ukraine n'Uburusiya. Izo ngibyo niko bimeze muri yuko indege isimburanwa n'indi, drone isimburanwa n'indi. Ubu duhe tuvuga hariho naho zarashe muri no minsi ibiri mu ruhande rwa Uganda ruyungurura ibintu z'Inoro hano muri Sud Kivu baradivasenze muri Noro. Ni ukuvuga ngo umutekano ntabwo ari 100% ukomeje uba mu karere. Ariko ikindi kandi nuko hariho menace nyinshi z'abarundi. Abarundi turagira ngo tubwire amahanga, tubwire abantu bose, tubwire za leta z'u Burundi na leta ya Kongo gukomeza kuza gutera ubwoba abaturage ba Minembwe ntituzi icyo bashaka. Abarundi bari basanzwe bari muco hagati ca Bijombo, ariko ejo bundi bimura amaka yabo barayazana, ubu nyine bayashize Mikarati, bayashize za Nyamara, sinzi n'utundi dusozi turaho ngaho hafi, aho hose za Gitasha bamaze kwajenga amapozisiyo yabo. Aho ni ukuvuga ngo igihari n'uruzi rutugabanyije twirwaneho MRDP na M23, n'uruzi gusa rutugabanyije rwa Mikenke na Mikarati. Tukaba tubaza abarundi mwese niki bashaka kuri iyo misozi, ko bari basanzwe bari muri Bijombo tutabateye, niki gituma bashobora kuza bakizana bakaguma begera position zacu. Icyo twamaze kumenya mu makuru yose dufite nuko abarundi bamaze kwitegura kugira ngo basubire kongera kuza kugaba ibitero mu baturage bamaze gusubira kongera guhinga muri Mikenge. Ndicho bashaka no kwigarurira Mikenge ngo bongere basubire bongere bahagende position. Ninde wababwiye ngo muhabakuru ati icyo twamaze kuba tumenya narabibabwiye, izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa nta kintu n'iki na kimwe zipanga mu by'ukuri ngo ntikimenyekane. Koloneli Rugabo aravuga ati nyuma yuko imyaka yeza n'abaturage bamaze guhinga imyaka yeze ibintu bimeze neza cyane, ati rero mu by'ukuri gahunda bafite nuko ngo bashaka kwigarura za Mikenge nk'uko twirwano bamaze kuba babimenya. Ubwo birumvikana ko bamaze kugenda babimenya, ntabwo ari inkuru ibatunguye, ntabwo ari inkuru ibaguyeho cyangwa se ije bwa mbere mu matwi yabo. Ariyo mpamvu rero abarundi nabo babanje kubabwira bati turabateguje none mutazanagira ngo twarabatunguye, ati mwitegure amasaha 24 muvuye hano muri za Mikenge. Ese aba banyamurenge cyangwa se uyu butwa twirwaneho n'undi ugizwe n'abanyamurenge twavuga ngo uri mu bice byabo, ese barava muri iyi Mikenge cyangwa se barava hano imurenge berekeze hehe? Mu by'ukuri ko akumiro ari amavunja, akumiro ko ari ishano, aba bagabo barava hano iwabo muri za Mikenge cyangwa se hano imurenge berekeze hehe? Iki ni ikibazo ushobora kuba wakwibaza, nanjye rwose ndimo nagenda ndibaza. Ntekereza ko ku gisirikare cy'u Burundi biragaragara ko cyakoresheje ijambo ribi, kuko cyakaronda cyavuze kiti tubasabye kumanika intwaro wenda bitarenze amasaha 24 cyangwa se bakaba bati biripotinge nk'ahantu runaka. Ariko akantu ko kuva mu by'ukuri ngo babe bavuye muri za Mikenge, urumva ko ni akantu kabi cyane, ni akantu gasharire, ni akantu kababaza cyane. Ibi rero baza bahamya cyangwa se banagaragaza ko ibyo uyu mugabo mu by'ukuri Koloneli Rugabo yagiye agaragaza ariko biri ntabwo bigeze bihishira, kuko urumva barimo baravuga ko bashaka kugira ngo izi ngabo cyangwa se aba bagabo bahunge cyangwa se bave hano imurenge. Nawe sigarana iki kibazo hanyuma utwandikire muri comment wibaza uti ese barahunga bajye hehe
barasiga iwabo bagiye. Ariko kandi mbere ko ukibyandika reka dukomeze twumve Colonel Rugabo imyanzuro yabo, ese baraza kubigenza bate, baraza kubyitwaramo bate niba koko bimeze gutya bamaze kuba surrounded mu by'ukuri n'abarwanyi ba FDLB cyangwa se igihugu cy'u Burundi hano muri ibi bice, ndetse bari kwitegura kwa bagabaho ibitero. Hari ubwo twigeze tubatera muri izo yo kugira ngo muhave, ntabwo twigeze tubatera kandi y'abana b'abaturage b'abanyamurenge muri kariya karere kugira ngo musubire mwongere muhashire position. Turabizi yuko amategeko aho muyakuba imasunzu bababwiye ngo nimusubire mwongere mugerageze kugira ngo mufate Mikenge, ariko mushatse musubiza inkota mu bwubati yuko ntabwo tuzoyivamo. Mikenge ni wacu, ni Murenge, ntabwo ari Burundi. Bari abasore bahari n'abaturage bahatuye n'abanyamurenge, ntabwo ari Abarundi. Iyo bumva kuko bagomba kuza kwakura abaturage, mwarabibonye n'ubushize barabajyana ihatera amabomba iyatera mu baturage. Biriya byose ni terrorisme. Iyo mutsinzwe urugamba mugende mwicare, ibi byose ko birakorwa mu gihe hariho negociation y'icuka ibera Doha, ko barabikora Doha none bagatera ibibomba, bakabikora Doha none bagahagurutsa drone. Izo zose ni kwese indine zitera abaturage. Tureke aho ngaho gusa kuri zero ko bararaforsa abarundi baturutse mu bihugu bazamutse, bamwe bari kuri zero, abandi bari hano za umanutse izi za Mukoko niho hehe harya kwa Murima. Abarundi bararunze kwa Murima. Ubu nyine ko baragira abandi bahe bazunguruka uruhande rwa Nagatete ngo umunsi wo gutera bazobe nabo bahe batera Rugezi. Ko turagira ngo tubwire abarundi kiduhe tumenya ico umunyamurenge yakoze ku Murundi. Umunyamurenge twaravuze no mu biganiro bindi zatambutse, nta munsi n'umwe umunyamurenge yigeze arota kuja kumenya su Burundi. Nta munsi n'umwe umunyamurenge yenda kuzokuraho ubutegetsi bw'u Burundi. Nta munsi umunyamurenge yenda kuzanira imisozi y'u Burundi kugira ngo igire Murenge. Impamvu abarundi bashobora kuzana ibihumbi mirongo bikaza gukambika muri bijumbo bikaba bigeze mu Mikenge ni iyihe? Hariya kintu cy'icuka bazanye ngo ni Rede Tabara ya mbere ya Gisiga yarwanyaga leta y'u Burundi. Nyuma yaho badifitinze Gisiga kanapfa, ubu nyine hariho Rede Tabara ikoreshwa na CNDD-FDD, ikoreshwa na leta y'u Burundi. Leta y'u Burundi nigenda ikabakoreshaga yamara ikabyitwaza nka pretext, ikabizana nka buke misere yo kugira ngo bereka abantu bose bavuga yuko Rede Tabara niyo bahe bashakisha. Rede Tabara iba mu Minembwe, bababwiye kuko Rede Tabara iba mu Mikenge. Rede Tabara nimbi naba muri Kongo tituza amashamba ibamo, nibagende baje kwishakira muri ayo mashamba bazashaka inzira bagende bayishake, nta kibazo twebwe tubafiteho. Ariko ibintu zo gukomeza begera ama position yacu ico turababwira kuko tutazobyihanganira. Nibagende basubize position zabo aho bari basanzwe, natwe turagumaho twari dusanzwe, bareke gufunga ziriya nzira z'abaturage. Bwana munyamukuru reka nkubwira ibintu bitangaje. Nigo tumurundi ashobora kuza gufunga inzira ngo umuturage wo mukongomana areke kuva mu Minembwe ngagenda aje ku isoko yo mu Minembwe itari y'u Burundi. Nico naco mu kibazo nakubagira kirimo niposho hari bariyeri yabaye hariye. Turabizi niposho habaye bariyeri kuwa gatanu bari bafashe abaturage batatu ntituzi yuko no kuri uno munsi bashobora kuba bakemuka, bafashwe n'abasirikari b'abarundi n'abazalendo bakorana. Abo baturage n'abaturage bari basanzwe bagenda bakaja kwigurira ibicuruzwa byabo hariya ku Ndondo bakagaruka kuza kubigurisha muri Minembwe. Nubwo babonye yuko iriya ambargo badukoreye idahagije, ubu nyine ko baratera ubwoba abaturage kugira ngo bumve yuko bari babashimuta, noneho ntiyagira umuturage uzohaguruka kugira ngo asubire aje gushaka iki, aje gushaka umunyu n'isabune. Ibyo ngibyo ko birakora abarundi bagejeje aho bazobakata taxe umukongomani ngo baje gushaka Rede Tabara. Rede Tabara iri mu bugori no mu bishimbo. Rede Tabara sa iba mu mataxi y'abakongomani. Rede Tabara iba mu dufaranga duhe tuva mu gikondoro y'abagore. Rede Tabara iba mu dufaranga. Aho rero ngaho mwoka byaramwe ateste none Rede Tabara iri mu mifuka y'abagore. Aba basirikare mu by'ukuri icyo dusoje twumvishe nuko bagira gutya rwose bakanambura abaturage mu by'ukuri bakabakuramo amafaranga nk'uko bivuze ati aba bashaka icyitwa taxe cyangwa se bagenda bashyiraho amabariyeri bagenda baka imisoro. Reka rero mu by'ukuri twinjire ku murongo wa telefone twakire Vincent tumanukane muri iyi nkuru twari turimo kumva rero uyu mutaramu cyangwa se uyu mukoloneli wa twirwaneho MRDP twirwaneho rwose niwe twumvaga. Reka rero duhite dushakisha mugenzi wacu Vincent, duhite twinjira rero mu by'ukuri kuri inkuru cyangwa se kuri amakuru agaragaza ko rwose ibintu byamaze kuba biba bizambagurika. N'ubundi rero twirwano nyuma y'uko batangaje amagambo bakaba bamaze guhabwa n'ubundi amasaha agera kuri 24. Reka twakire Vincent mugenzi wacu ku murongo wa telefone. Vincent waramutse neza? Waramutse neza bwana Fighter. Urakomeye? Ndaho ndashima Ruhema.
aha Vise ngo uhaye ikaze rero muri iki gitondo muri aya makuru yacu. urakoze cyane nanjye ikaze ryakiriye kandi aho duteze yombi bahawe karibu ku murongo wacu. Weekend se yagenze neza? Weekend yagenze neza, weekend twashimye Imana, weekend twabonyemo byinshi byiza kandi nubwo abaturanyi yabo Burundi yabo muri Congo ndetse no mu bindi bihugu bitagenze neza duturanye, ariko weekend yagenze neza kuko ahandi twabonye ibyo twifuza. Aha nguko rero aho ni fresha cyangwa se aho bimeze neza cyane bwana Vincent. Reka sasa duhite dukomeza cyangwa se dutangire amakuru yacu, ariko amakuru yacu nkabangira Vincent ngo tuyahere hano i Murenge cyangwa se n'ubundi muri teritwari ya Fizi, aho abarundi cyangwa se igisirikare cy'Uburundi cyamaze guhatwirwaneho amasaha 24 ngo babe bavuye muri kara gace ka Mikenke, bitari ibyo baze kuhavana uko habonera ngo urw'imbwa aboneye ku mugezi. Nibyo bimaze iminsi igisirikare cy'Uburundi gifite intego kugira ngo kigarurire kano gace ka Mikenke. Ni ibintu ubona igisirikare cy'Uburundi bapanze ubona bateguye kubera ko bamaze igihe kinini bohereza abasirikare benshi kandi ku buryo ubona bateguye bohereza ibikoresho, bohereza imbonerakure, bohereza FRN, boherezayo abawazarindo kuko ubona ari bo bameze nk'abakontorora kino gice. ndavuga ngo ariko arizo zafatiwe ugira mu ntoki ndetse akaba nazo zigenga uburyo imirwano muri Kivu y'Amajyepfo itegurwa. bafatanyije na FARDC gufatanyije na wazarindo n'umutwe wa FPR ndetse n'umutwe wa FRN babizi ko bawuhaye imbonerakure zigera muri 400. batanze ubutumwa rero kuri twirwana babwira yuko nk'aya masaha 24 ikaba yavuye mu kara gato cyavuye ikagirirwa nabi, ariko twabonye abasirikare bo muri twirwane bo bavuga ati nta kibazo bitanye n'abarundi, twize tubendereza, twize tugirana ikibazo icyo ari cyo cyose, ati sinzi impamvu bakomeza kutumerera nabi, sinzi impamvu badusaba ko tuba hano kandi nta handi tujya nk'iwacu kandi iwacu ari hano. ibyo nabyo urumva ko ni ikibazo cyagaragajwe na bamwe muri twirwana, baravuga bati ndirwana igihe icyo ari cyo cyose muzakomeza kutwendereza kubera ko ntabwo twava hano kuko ni iwacu niho twavukiye no kuri gakondo yacu. ubu bivuga ati turi hano si tuzi icyo dushakaho, ariko tuzamwereka yuko ari iwacu ko tudateze kuhava kandi nta handi wacu dufite twakwita iwacu kubera ko hano ari kuri gakondo yacu. tuzaguma twemere turi twanagwa nk'uko bamwe mu twirwana bahazi. Aha ubwo rero bivuze ngo amasaha 24 Vincent barayahawe, mu by'ukuri bagomba kuba bavuye muri za Mikenke. ubwo ikigiye gukurikiraho ni iki? Saba abarundi aba batwirwa no barahunga bave muri Mikenke, ese biraza kugenda bite? Banga karefa itako muri Mikenke wabo muri Mikenke ni kuri gakondo abo uko babivuga. Naho bahunga bajya kubera ko baba bagiye se nyine ko baba bagiye atari iwabo. Nibyo nanjye nahoze mvuga z'abarundi zivuga zo bivuga yuko nyine gushaka kubatera kubera ko zabiteguye igihe kinini. Nanjye nibyo nahoze mvuga ni Vincent, izi ngabo z'abarundi zavuze nabi, zakabaye zavuze wenda ko bagomba kumanika intwaro, wenda bakanagena naho bagomba kwiripotingira wenda mu by'ukuri, ariko kuvuga ngo nibava aho ngaho bagende, urumva ni nko kuza ukirukana fayita mu Rwanda cyangwa se n'abandi banyarwanda ngo nibave mu Rwanda, ukibaza aho uri bari bujye bikakuyobera. ntabwo babivuga nta kimwe n'ingengabitekerezo bafite kandi ifitwe n'umutwe wa FDL uvuga yuko aba bantu bo muri Rwanda nibo abanyamurenge ndetse n'abandi atari abenegihugu b'abanyekongo kandi ari uko n'abagabo na FARDC biririmba. niyo mpamvu ubona babivuze no babisubiramo kubera ko nshenza gisekedi nabyo ari ibyo avuga amanywa nijoro. ntabwo babivuze no kubera ko batazi ko bavuga nabi, aho kubanza kugira ngo bakomeze gushyigikira imbehe yabo.
aha nguko rero ngayo Vincent reka iyo nkuru tuyiveho twiruke rero tujye no ku yindi nkuru kuko dufite amakuru menshi cyane atugenda tunacunguza uburyo umwete tukiri hano rero Vincent muri Sud Kivu birumvikana kugira ngo tubone tuze no muri Kivu y'Amajyaruguru reka tubanze turebe hano muri Shabunda FARDC irahakana ko yahakanye ko rwose M23 ihari nyamara mu makuru twagiye tubona ndetse twagiye tunakura hafi cyane ku bari hariya mu mirongo y'urugamba nuko M23 yagiye ifata uduce twinshi hano muri za Shabunda ndetse nkuko byanagiye bigaragara hagiye habamo ibitero karahabutaka bikomeye cyane muri rifatwa ry'utwo duce nibyo igisirikare cya FARDC nyine cyatangaje ko ngo kivuguruza ibihuha byakwirakwijwe n'abo muri M23 bavuga yuko bamaze kugera Shabunda bakaba babitangaje ku cyumweru mu masaha ya nyuma ya saa sita ubwo umuvugizi w'igisirikare cyangwa unayobora ni komanda spécial opérationnel skora ya kabiri muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo ushinzwe kugenzura igisirikare ndetse n'ibikorwa bya gisirikare muri teritwari ya Shabunda yavuze yuko ahakana ko abarwanyi ba M23 bari muri teritwari ya Shabunda aravuga ati bari muri ntara ya Kivu y'Amajyepfo ariko ntabwo bigeze bagera muri Shabunda yatitakoze bari muri sheferi ya Bakisi ituranye na Warungu ati nuko babivuze ati ibi ngibi barabivuga ariko genda barimo abanyamuryango abatariko ingabo ntazirimo bakavuga bati mu gace ka Nzovu mu gace bita Edinde mu gace bita Kigurube mu gace bita Kimuma mu gace bita Rutika Ikenge na Kiteba ndetse na Kuruta Ivari atahose turahamagarira abarwana abakunda igihugu bacu atabagareno bacu atukomeza gukorana n'abaturage kugira ngo baburizemo ibivuga bahise 23 ati kuko ni abantu baguteye ati ni abantu batunze umutekano atamanywa nijoro uyu musirikare rero akaba yasabye bamwe mu bayobozi ba gakondo bamwe bino gituko bateye gukorana n'igisirikare kugira ngo ku gutembagaza umwanzi nk'uko yabivuze ati dutsinde ubutotoranyi ati dutsinda abaduteye kuri kote rero ya sosiyete sivile iyobowe bita Joseph Mezemi akavuga yuko we muri Shabunda ngo nta murwanyi wahise M23 hari nuko igisirikare kibivuga yakavuga yuko nta n'umwe wigeze agera ngo na muri metero imwe ya Shabunda ngo uhereye kuri hadisi Kigurube Shabunda ukagenda centre yose nuko nta kibazo gihari ngo nubwo hari amabariyeri akomeje kwiyongera mu buryo budakurikije amategeko ariko ngo yamagana ngo ariko nta musirikare n'umwe wahise M23 uhari akavuga ati rero hari imirwano mu bice bitandukanye bya teritwari zegereye Shabunda atariko abasivile bihangane ati batunze bumve yuko nta byatutse ariko ukabona ibyo byose barabiterwa na gukoresha barabiterwa n'uko mu bihe bitandukanye M23 yagiye hata kandi twagiye tubitangaza bakabona rero kubyemeza abaturage bishobora kuza kubagwa nabi binabagaragaza nk'aho ntacyo bakoze bakanabikora kugira ngo bashimishe Tshisekedi bakomeje kuvuga yuko M23 itazagira na metero n'imwe ifata cyangwa imarana iminsi nk'uko yakunze kubigaragaza ariko byaje kumubana amagambo gusa kuko ibyo yavuze ntabwo byagiye mu ngiro yafashe irenze metero imwe ifata irenze kilometero imwe ifata akarere ifata teritwari ifata intara igera naho ifata hafi intara ebyiri ibyo byose rero iyi sosiyete sivile igisirikare ndetse n'abayobozi bakubona babivuga kugira ngo bakomeze gutunga ndetse n'abambari Vise urakoze cyane ku by'aya makuru cyangwa se ku byo bya Shabunda kutugeza amakuru ya hano za Shabunda
ariko urugamba cyangwa se n'ubundi amakuru yacu arakomeje. Reka tusimbukire no tukira hano muri Sud Kivu muri za Karehe. Mu by'ukuri M23 ngo ikaba yafashe agace bita za Karungu. Ese aka gace yagafashe bigenze bite? Ese hari habayeho imirwano? Ese iyo mirwano yari iteye ite? Tugezeho nayo makuru y'irifatwa ry'aka gace ka Karungu. Ese ubundi iyi Karungu M23 ntabwo ari isanzwe iyifite? Tugezeho aya makuru. Ni mirwano imaze igihe kinini muri teritwari ya Kare, kubera yuko Kare ni teritwari ubona yagoye AFC M23 kugira ngo ibashe kwigarurira, cyane cyane bitewe n'uko iteye situation geographique yayo. Ubona yuko ni Kare bifatanye na parike, ni Kare ubona ko irimo Wazalendo n'iki, ni Kare yabayemo abarundi igihe kinini, ni Kare yabayemo FARDC ndetse na polisi ya Kongo igihe kinini, ku buryo kuyivamo byabanje kugorana kubera ko nta n'urugamba rwahabereye rukomeye ku buryo yenda byari gutera ubwoba Wazalendo, bakavuga bati twabonye intare za Sarambwe zirwana ku buryo bukomeye na FARDC cyane ingabo z'abarundi katuyemo. Rero Kare ni ahantu n'undi M23 itari yafata hose ngo inyashyire mu maboko. Kare rero ntabwo yari isanzwe mu maboko ya M23, yari isanzwe mu maboko ya Wazalendo, ariko Wazalendo zazi nizikomeza gutera ibitero cuma mu bice bitandukanye birimo AFM 23. AFM 23 rero guhera kuwa gatanu n'umugoroba rero yatangiye kugaba ibitero mu gace bita Karungute, nayo iherereye muri teritwari ya Karehe, kugira ngo irebe yuko yaderoja bamwe mu Wazalendo bari mu bice, ariko irangira itabirukanye kuwa gatanu, kuwa gatandatu kurwongera yatangira n'ubundi ku buryo bukomeye, irakomeza Kirungutwe ivamo yose mu 23 irayifata. Abazalendo bari barimo bahungira muri Karungu, bageze Karungu n'ubundi ariko bakomeza guhangana n'intare za Sarambwe, ibitero byinshi, intwaro zikomeye, kubera ko bari baragiye bazisigarana mu bihe aba M23 bari bageze mu bice bya Karehe. Aba FARDC batangiye guha Abazalendo intwaro, noneho batangira guhungira mu bice bitandukanye. Urebye rero abarwanyi Wazalendo bari bari za Karungu nabo baturutse za Katana muri za Kabare ndetse n'ibindi bice bya Kabuzibiga. Aba ngaba rero bakomeje guhangana na M23 kugera ejo rero mu masaha ya saa 8 saa 9 niho M23 yatangaje yuko imaze kwigarurira kano gace kose, imaze kugafata. Abaturage bagaragara bari gucimira AFC M23 imaze kugera muri site ya Karungu bavuga bati tubategereje, twari turambiwe amabariyeri, twari turambiwe gusorera Wazalendo ndetse n'abarwanya muri FDLR. Ariko hakaba hari ikibazo gikomeye cyane kuko abenshi barwanaga ku ruhande rwa Wazalendo n'abo muri FDLR bahise bahunga, ku buryo bahise bakwira muri parike ya Kabuzibiga, ku buryo cyangwa ubundi n'ushobora kubona ibindi bitero bikomeye byongeye kwaduka mwa kino gice, kubera yuko ubona ko FDLR barwana nk'abadafite bajya bakavuga bati isaha ku isaha M23 dukorera ibice n'ahandi ho kujya. Iyo mpamvu ubona ko uza guhangana abataragiye rero bakomeze bawugira bahungire za Burundi, nuko ubundi bigenda bubakira. Ubona baragumye hano rero barinze kuza abaturage umutekano ndetse n'amahwemo, ukabona ko n'ubundi ntambara ishobora kongera kwaduka n'uko M23 yafite ka Karungu. Aha, Vince urakoze cyane. Rero tukomereze n'ubundi tukiri hano muri Kivu y'Amajyepfo. Abantu 3 ngo bapfuye hano muri uyu mujyi wa Bukavu. Ese aba bantu 3 bapfuye bazize iki? Byagenze bite? Ayo makuru nayo yatugezeho. Nibyo ni amakuru nanjye yangezeho ku mugoroba, aho impanuka yatewe n'umuriro w'amashanyarazi yahitanye abantu bagera muri 3 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Bukavu. Akaba ari impanuka zimaze iminsi zibaho ziterwa n'umuriro ari gutamira aho uturuka. Rimwe na rimwe bakavuga yuko ari umuriro bitewe n'uko amainstallation akorwa nabi, bakoresha amatsinga atameze neza, noneho bigatuma ibikoresho bitwara umuriro noneho binanirwa bikamazu. Aha ngaha rero abayobozi b'inzego z'ibanze muri M23 bakaba bakanguriye abaturage yuko bakwiye kuba bakoresha
ibikoresho bifite ubuziranenge ku buryo bufatika noneho ku buryo bidakomeza guteza ibibazo abaturage. Bakavuga yuko rero aba bantu bavuye muri karite bita Nyarukemba. Nyarukemba rero ni muri komine Uganda mu mujyi wa Bukavu nk'uko nabivugaga. Iyo nzu rero ikaba ari amazu menshi yahiye mu masaha ya saa 10:30. Ubundi mwakano gaterero twavuganye bita Albert Kayubu akaba yaratubwiye yuko iki gikorwa cy'impanuka cyabaye ejo ku cyumweru aho abana babiri b'abakobwa ndetse n'umwe muri bo aribo bahasize ubuzima. Ubu intambara yabo ikaba iri mu mujyi wa Bukavu isakirwamo na Croix Rouge. Uwitwa Pedro aganishije pesiri muri quartier ya Nyarukemba nawe yemeje amakuru avuga yuko ukugurisha kw'amazu kwabayeho ku buryo ubona ko umuriro ugenda wiyongera mu bice bitandukanye kugera n'aho hari n'imodoka ivuga umuriro yaje gutabara ariko bizwi kubera ko abo bantu bari bamaze kuhasiga ubuzima. Sosiyete sivile nayo ikavuga yuko itaba polisi ishinzwe kuzimya umuriro ko yajya itabara kugiye kubera yuko babahamagaye ngo bakahagera batinze. Aha, ibyo rero ni ibyabereye mu by'ukuri birumvikana aho rero muri uwo mujyi wa Bukavu ndetse ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane. Bisireka rero tuve ahangaha n'ubundi muri Kivu y'Amajyepfo tugaruke muri Kivu y'Amajyaruguru naho ibintu bikomeje kugenda bizamba bikomeje kuba bibi cyane kuko nk'ubu amakuru atugeraho nuko hano muri Kivu y'Amajyaruguru ndi muri teritwari ya Masisi ejo naho ngo imirwano ikaba yarongeye guca ibintu cyangwa se yarongeye kubura. Iyi mirwano ikaba yarahanganishaga cyangwa se yarahanganishije birumvikana umutwe wa Twirwaneho yewe ndetse n'abarwanyi ba M23. Twirwaneho ntayo niyo mu 23 na Wazalendo. Twirwaneho igihe byabivuze nibyo kugaruka kubera yuko bino bice n'ibice bimazemo igihe imirwano nk'uko bivuga. Gusa wowe wari wumvishe kuko Twirwaneho yahangana nayo mu 23 ubwo nyine ni kwa kuntu umuntu aba anagenda yitekereza akaba ayiyongera yikubisemo nyine bira mupangu nyine. Wari utekereje buryo ki imirwano imeze none nawe wari uyumviyemo. Nari Twirwaneho n'indi hafi cyane kuko ari amasaha 24 yahawe. Nimo ndibaza aho bari bugene yaguhawe ku nduko. Ndimo ndibaza aho rega bari buhungire bikanyobera wa muntu. Ari amasaha yo gutera ubwoba rwose ku buryo butunguye kuko ndikubona iki yatekereza ntabwo yakuvuye mu mutwe. Ariko nibyo kuyatekereza kubera yuko burya abantu bavuye n'ibibazo bikomeye nk'ibi ngibi ugomba gutekereza uko biri bugende kuko utakwita buri kiremwa muntu iyo kiguye n'ingorane atari wowe none ashobora kuba wowe ngo yo mugenzi wawe ibibazo bimubayeho burya baravangaho umugabo aguye urenzaho utwatsi. Niyo mpamvu rero kubatekereza ntabwo ugize nabi kandi biba ari ngombwa kugira ngo nabasabire ibintu bibe byagenda neza noneho babure gukomeza guhura n'ingorane y'uko turi kuzibona. Nibyo nk'uko bivuga nyine mu Rwanda yakomeje mu bice bitandukanye bya Masisi kubera yuko Wazalendo ntabwo iva ku izina nka kano gace ka Kiwa. Imirwano yabaye mu gitondo guhera mu masaha ya saa 8 z'igitondo. Yego. Aho AFC/M23 ingabo zabo za Armée Revolutionnaire Congolaise bahanganye bikomeye nabo mu mutwe wa Wazalendo. Muri quartier rero ya Shoa iherereye muri secteur ya Oso Banyungu teritwari ya Masisi Kivu y'Amajyaruguru. Yego. Akaba ari imirwano ubundi yari imaze iminsi itagaragara muri secteur ya Oso Banyungu nubwo mu bintu bitandukanye twagiye tubona imirwano ikaze kandi ikomeye mu duce dutandukanye mu gace ka Kashebere mu gace ka Kahunge mu gace ka Kazinga ka Karambi Kahundu Katari ndetse na Bahambwe na Mushaki. Ariko nyuma yuko mu 23 birukanye bazanye n'abana bice hari amaze iminsi hari umutekano hari tuve ariko ejo Wazalendo iravuga iti ntabwo mutuzi ni mwatubonye ati twaratuze ariko nabakomeza gutuza. Imirwano yarongeye irubura rero Wazalendo gutero
ku mapolisi atandukanye ya M23 guhera mu saa 8 z'ijoro kugera mu saa 12 za mu gitondo imirwano yari ikomeye ku buryo abaturage batubwiye yuko bumvise imbunda ziremereye ndetse n'imbunda zoroheje ku mpande zombi ku buryo hashize ibyumweru bitatu barabonaga abaturage ariko badasanzwe nabi mu bice baza kumenya yuko ari abazarendo ni intambara yamaze hafi amasaha agera muri 4 impande zombi zihanganye kugera n'isaha ariko nta ruhande na rumwe rwari rwavuga yuko rwatsinze urundi kuko yabaza n'akiravuga yabaye mu 23 ntakiratangaza imirwano hano muri za Masisi se bwana Vincent ko nabonye ihozaho iyo igeze ngirimutse ko yimukira muri za Warikare ubwo uko byaba kose turaza kugenda tunabimenya ubwo iyi mirwano nubwo abaye muri za Masisi urabyibuka ko na hano muri za Warikare naho ngo suko yiriwe yaciye ibintu irimo irarasa mu by'ukuri muri eneo za M23 baravuga yuko imirwano ubundi kaze cyane ku muhanda umuhanda nimero 529 aho bita Burora urakomeza aho bita Moho urakomeza bita Bukombo Rowasi ukagenda bita Kazinga Karambi ukagenda bita Rushebero ukagenda bita Katare Kahundu Bahambwe Mushaki Abaye Muhanga ndetse n'aho bita Mwamvura utuduce ugutanga nibura mu mudugudu umwe cyangwa uwundi hagenda hari imirwano ku buryo butandukanye iyo utabaye mu gitondo usanga nimugoroba yabaye ugira ngo babagenda basimbura n'ababivuganye urebye uko ino mirwano igenda ubona rero kuko aka gace cyane FDR ubona ko yahatinze cyane kandi yahagize imbere ibyo ngibyo bituma n'ubundi imirwano irushaho gukara ku buryo bukomeye kubera ko FDR urabizi ko ni abantu bazi kino duce ni abantu bakibayemo imyaka myinshi imyaka igera muri 30 bavuga yuko rero ariyo iteza umurindi iyi wazareno umuntu ukabona irwana amanywa n'ijoro itava ku izima ikunda kuderanda M23 mu bitandukanye nk'uko abaturage bamwe n'abandi icyo babitangaza bavuga ko wazareno cyane ariyo itibangamira umutekano w'abandi bitari ko wazareno muri cya gice cya FDR kuko n'ubundi urabizi ko nabo biswe wazareno ariko basanzwe muri FDR bise hanyuma rero muri Ituri societe civile irasaba ko FARDC uko ihiga CRP ari nako ikwiye guhiga umutwe wa Codeco nibyo ni amagambo twabonye yatangajwe na societe civile na bino bice bavuga yuko uko umutwe wa CRP uhigwa ariko n'umutwe wa Codeco w'abagizi ba nabi ukwiye kandi ugatakirwa ku buryo bukomeye ni amagambo yatangajwe na societe civile yo muri Ituri babitangaje ku gatandatu igihe bakoraga inama basaba FARDC rero uko barwanya umutwe wa CRP uyoborwa na Thomas Rubanga ari nako bakwiye kurwanya uyu mutwe w'abagizi ba nabi wa Codeco kuko hari ukunda gukorana n'abagizi ba nabi muri ADF engineer Dieudonné rero rusa umuhuzabikorwa wa societe civile muri bino bice avuga yuko kwiyongera kwa Codeco n'ibikorwa biri mu bice bya Basanzwe Kupa bikomeje kwiyongera ubugizi bwa nabi ubwicanyi bwibasira abasivile ko bukwiye gutera impungenge y'FARDC ndetse n'abo muri Wazarendo noneho bakabasha kubarwanya abo muri Wazarendo igihe kimwe bivanga n'abo bantu bo muri Codeco ugasanga baragirira nabi abaturage ubu mudugudu wose societe cyangwa akaba n'umuhuzabikorwa aravuga ati mu bice bya Bunia mu bice bitandukanye harimo Wazarendo ukomeje nayo kwivanga na Codeco kandi bakagira n'abo abaturage ati harabarurwa imibare y'abantu benshi bitwe abantu 7 bikwe ku buryo bwa kinyamaswa abandi bagakomereka benshi amazu 608 yatwitswe yatinga 17 zibwe ihene 315 zibwe na 20 zibwe inkwavu 129 zibwe moto 33 zibwe ameza byibwe ndetse n'ibibaho byo ku mashuri byibwe ati hari ibitabijana na 2 nabyo bw'ibyibwe ati hari ingoma 5 zatwawe
hari baro 3 zatwawe ati byose byari ibikoresho byo kwishuri ribanza rya Cyusa ati akaba ari imifuka 3 y'ibishyimbo nayo yatwawe n'umufuka umwe wa soya n'idarapo ati byose ati byatwawe n'abagizi ba nabi muri Codeco ati bageraho n'idarapo bararishanyagura ati rero leta nikora ibishoboka byose kugira ngo ibarwanye kubera yuko ibihe bimwe bagenda bivanga na ADF bagenda bivanga n'abandi bagizi ba nabi gukora ibyaha ariko Codeco ati nayo ishakishwe ku buryo bukomeye mwa bino bice bitandukanye kubera ko banjugu bakora ibikorwa bibi ati nubwo se barikora ibikorwa bibi ati ni byiza kwishakisha ariko babashakisha abadefu bashakisha abo muri Codeco bari muri Mombasa ndetse n'ibindi bice bitandukanye kugira ngo abaturage babashe kubona umutekano kubera yuko abasivili bakomeza kugirwaho ingaruka no kwiyongera kw'aba barwanyi imitwe ya Codeco ADF ndetse na SERP ati iyo PDF na FARDC barafatanyije mu kurwanya iyi mitwe ati bakomeza banarwanye rero Codeco ku buryo bufatika kandi buhoraho ati nta kurambirwa ati ko kurambirwa birakira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Aha vise tusimbukire muri Ituri rero amakuru n'ubundi amini hano muri za Beni aho rero guverineri wa gisirikare yatangaje ko mu minsi ya vuba baraba bari gutanga icyitwa pasiporo hano rero muri za Beni. Nibyo guverineri wa gisirikare bari kwesemo bakuru yavuze ati pasiporo biometrike turazitanga vuba ngaha zitangira ku murwa mukuru w'intara y'Amajyaruguru Beni ati kubera yuko ibikoresho bitandukanye bizikora twamaze kubibona ati byamaze kutugeraho ati turamenyesha rero abaturage yuko ibikoresho bihari ubu ngubu vuba bidatinze rwose turabakangurira yuko muzajya muza gufata pasiporo zanyu hano Beni kuko ibikoresho twarategereje kiriri ibyarabonetse urabizi yuko ubundi muri Kivu y'Amajyaruguru ahatangirwa pasiporo ni mu mujyi wa Goma mbere yuko ASM 23 ihambura ubutegetsi bwa Kinshasa nibo bahise rero bimurira umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru hano muri Beni abariho guverineri akorera ndetse n'ipolisi n'ibindi bikorwa byose na serivisi zose zatangwaga na leta zitangirwa mu mujyi wa Goma zitazimurirwa mwa bino bice bya Beni. Ubu ngubu rero guverineri aratangaza yuko pasiporo biometrike baratangira kuzitanga kubera yuko ibikoresho bizikora imashini n'amaimprimante byamaze kuhagera noneho mu minsi iza abaturage babitemewe bakajya bajya kubihatorera nk'uko byabivuze mu magambo ye. Vita tugwa mwanya rero kugira ngo utugezeho n'izindi update mbere yuko tugana ku musozo. Nibyo duhere kuri Moise Katumbi ndetse n'uwita Olivier Kabutatu n'abakozi babiri bazwi cyane muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bakora politiki amanywa n'ijoro badahwema kurenga Tshisekedi ndetse n'ibyemezo ishyaka riri ku butegetsi rya UDPS ifata bavuga ko rero bashyigikiye umugambi w'ibiganiro bihuza abanyekongo kugira ngo Repubulika Demokarasi ya Kongo ibashe kubona amahoro ariko mu yandi magambo bakaba uyu Moise Katumbi yasohoye itangazo bikomeye ari kubona nawe harimo ubushotoranyi ku Rwanda kubera ko yavuze yuko ashyigikiye icyemezo afashwe na perezida wa Angola Lorenzo aho ayobora Union Africaine nawe yavuze yuko kugira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igira amahoro ari uko agomba kuba hafatwa ingamba 3. Ingamba ya mbere akaba yaravuze yuko ngo igisirikare cy'u Rwanda gikwiye kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ishyaka rya Moise Katumbi rikaba ryabyemeje nibyo mubwira rero ngo ni gushotora u Rwanda kubera yuko nta gihe na kimwe yigeze hagaragazwa ibimenyetso yuko ingabo z'u Rwanda ziri kwabona ubutaka ishyaka rya Moise Katumbi rero rikaba ryabishimiyemo ndetse n'iri shyaka rya Kabutatu dukubivuga rero n'uyu Moise Katumbi akabisubiramo bakabyemeranywa bongera bavuga yuko abarwanyi ba FDL nabo bakwiye gucibwa irege kandi bagacyurwa igaseswa bavuga yuko ikinga ari ibiganiro bihuza abanyekongo nk'uko ihuriro ry'amadini Senko ryabivuze ndetse na SCC mu gukurikiza itegeko nshinga akavuga ati rero shyigikiye yuko
abarwanya ubutegetsi ba Kinshasa baganira n'ubutegetsi yaba ari abitwaje intwaro yaba ari abatitwaje intwaro harimo na AS23 na societe civile kugira ngo bubake igihugu mu buryo buhoraho nk'uko yabitangaje avuga yuko ashyigikiye umugambi wa Joao Lourenço yatangaje. Urumva rero ibyo yatangaje rimwe na rimwe hari ibyo bavuga ariko mu by'ukuri ubona yuko nta bimenyetso bigaragara babifitiye kuko uba usanga ari bya bindi bumvishe gusa biri mu byifuzo bya bamwe mu banyekongo cyangwa mu bakorera n'ubutegetsi bwa Kinshasa bavuga ngo nabo bakabisubiramo gutya ariko nta kimenyetso bashingiraho. Numva twasoreza muri Afurika y'Epfo yego aho perezida wa CAF Motsepe Patrice yavuguruje ibyatangajwe yuko ashaka kwiyamamariza kuyobora kino gihugu. Urabizi yuko uyu Motsepe asanzwe ari perezida w'impuzamashyirahamwe rya ruhago muri Afurika CAF yamaganye n'ibijyanye gutangazwa ko ashaka guhatanira kuyobora Afurika y'Epfo. wavuga yuko iki gihugu kirakeneye kuyoborwa n'umukire nk'uko yabivuze mu magambo ye. Nyuma yuko mu ntangiriro z'uyu mwaka rero hari amakuru yavuze ko uwo muherwe afite gahunda yo gusimbura perezida Cyril Ramaphosa akuyobora ishyaka rya African National Congress ANC ndetse no kuba perezida wa Afurika y'Epfo nk'uko byavuzwe ubwo yari mu nama ngarukamwaka y'ihuriro ry'inzobere mu by'itangazamakuru muri Afurika y'Epfo SANEF. Motsepe yavuze ko nta gahunda zijyanye na politiki afite nubwo bamwe muri ANC bifuzaga ko yayobora iryo shyaka. Yavuze ko akiri umunyamwete w'ishyaka ryashinzwe na Nelson Mandela ANC ariko yemeza ko Afurika y'Epfo idakeneye kugira perezida kuko ari umukire kuko umwanya wa perezida ari uw'agaciro gakomeye kandi ari ingenzi cyane. Ati nkunda abantu bavuga ko Afurika y'Epfo itagomba kugira perezida w'umukire. Ati bari mu kuri rwose kuko uba umukuru w'igihugu ni ibintu by'agaciro gakomeye kandi by'ingenzi cyane. Nkunda abantu rero babivuga gutyo. Ati nanjye nibishyigikiye. Yavuze ko asanga Afurika y'Epfo ifite abandi bantu bafite ubushobozi bwo kuyobora. Ati iki gihugu gifite abantu bakomeye tuzahitamo abayobozi beza bakwiriye bakiyobora. Ati wenda mu buryo bwanjye n'umuryango wanjye nzatanga umusanzu runaka. Yashimangiye ko akunda gukomeza gutanga umusanzu mu iterambere binyuze mu bucuruzi asanzwe akora no mu bikorwa by'urukundo aho abikora binyuze muri politiki nk'uko yabivuze. Aravuga ati rero ntabwo Afurika y'Epfo ari igihugu gikwiye kuyoborwa n'umukire nkanjye. Ati hari abandi bakwiye kukiyobora nk'uko babishaka kandi babiharanira. Urabona rero we agaragaza ko Afurika y'Epfo yiyobora ari abantu bakishakisha mu bukire fayita. Numva nagushimira rero tugasoreza hano tugashimira nawe duteze yombi. Yes Vincent turakoze cyane. Yes bakunze Jean Official reka amakuru yacu muri iki gitondo tuyasoreza aha tuze gusubira amandi masaha mukomeze no mukura liking video zacu ndetse muna subscribing ku batarabikora muna sharinga mwakoze kubana natwe turabakunda ciao.